Suje abakunzi b'Amavuta TV ho muri hirya no hino hatandukanye mukomeze mugubwe neza cyane ariko munasengera abari muri ibi bihugu biri mu karere k'iburasirazuba bwo hagati aho Israel ikomeje guhangana na Iran mu rugamba njyana muntu n'urugamba rukomeye cyane ariko kandi nanone bigaragaza aho isirimo iragera kuri uyu munsi tariki ya 16 kuwa mbere urugamba rwari rumeze gute rwaranzwe n'iki byari bimeze gute nibyo ngiye kuvugaho ariko ndibuze kugaruka ku kintu gikomeye cyane ingingo ikomeye cyane aho hari imvugo y'umunsi ivuga ngo Israel ntabwo izongera guturwa. Iyi mvugo imiravugwa n'abanya-Iran, umuvugizi w'igisirikare cya Iran arayivuga ayungikanya n'abandi bategetsi bakomeye mu gihugu cya Iran. Barabiterwa n'iki? Bishingikirije iki? Nicyo ngiye kugarukaho, ndagira ngo mbaze nkubwire kubyerekeranye n'urugamba uyu munsi wari wifashe gute, byari bimeze gute. Hari ibitero byagiye biba, ibitero ku butaka bwa Iran, Israel yateye yakomeje kugaba ibitero ku bikorwa by'ingufu za gisirikare za Iran, hari ibigo by'itumanaho bya leta, ibindiro by'ingabo ndetse n'ibigo by'ubuvuzi. Ikigamba kugenzura ikirere, kavuga ko ifite uburenganzira bwuzuye ku kirere cya Tehran, ikaba kandi ngo yarangije imirwano myinshi y'indege za Iran yakomeje kuyisoza. Ariko nanone ku rundi ruhande rwa Iran ugasanga Iran yamaze guhanura indege zigera kuri 2 z'igihugu cya Israel ku butaka bwa Iran. Zimwe muri za ndege zateye ku munsi wa mbere. Ibitero byo mu bwoko bwose bw'ibikoresho, Iran yakomeje kugenda igaba ibitero ku bwoko bwose bw'ibikoresho n'ibikorwa by'ingenzi mu gihugu cya Israel. Harimo ibigo by'itumanaho Iran yagiye ishwanyaguza mu gihugu cya Israel, harimo ibirindiro by'ingabo ndetse n'ibigo by'ubuvuzi. Yanateguye ibitero bikomeye cyane, kavuga ko yiteguye kugaba ibindi bitero bikomeye ku bwoko bwose bw'ibikoresho n'ibikorwa by'ingenzi mu gihugu cya Israel. Hari aho yagiye igaba ibitero bikomeye hitwa Haifa, navuga ko ni mu byo bita Israel igira ibyo bita 6 major port city, no kuvuga ngo ni imijyi itandukanye ariko yerekeranye n'inyanja igeri hafi y'inyanja. Harimo nk'imijyi ya Haifa, Hadela, Tel Aviv, Ashdod, Ashkelon na Eilat. Ani hamwe mu hantu yagiye itera cyane cyane ahitwa Haifa, yateye igitembo cy'amapetrol n'ibiturika ndetse n'ahagenda hacurirwa intwaro zitandukanye za Israel. Iran rero yakomeje kugenda ihatera ibitero. Biragaragara ko intambara hagati ya Israel na Iran ikomeje kugenda ikaza umurego, aho impande zombi zakomeje kugaba ibitero bikomeye ku bwoko bwose bw'ibikoresho n'ibikorwa by'ingenzi. Harimo ubutasi bufatanye mu byerekeye n'ubutabazi naho bakahagaba ibitero. N'intambara rero ikomeye cyane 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 kandi ikomeje kugenda ifata intera idasanzwe. Nko mu gihugu cya Iran hari amastation nabonye abantu bafite amabidon, bafite amajerekani barajya kuvoma. Birumvikana ko petrol cyangwa se n'ama essence byatangiye kubura mu byerekeranye na Iran, kandi n'igihugu gipondiriza petrol nyinshi cyane mu isi. So biragoye cyane, bamwe bari batonze umurongo ku mastation bajya gufata ama petrole kuri station, batonze umurongo, hari imirongo minini cyane. Ikindi navuga uyu munsi cyawuranze ni byerekeranye n'ihunga rikomeye cyane, ihunga rikomeye. Abarusiya bagera muri 300 bahunze, no kuvuga bavuye mu gihugu cya Iran berekeza iwabo mu gihugu cy'Uburusiya. Bundi igihugu cy'Uburusiya gisa naho gituranye n'igihugu cya Iran, biratangaje cyane. Haciyemo igihugu cya Azerbaijan kiri mu majyaruguru, hari n'ibindi bihugu bigiye biri mu majyaruguru ya Iran, ariko Azerbaijan ubona ko uyinyuzemo ushobora guhita mu gihugu cy'abaturanyi babo aricyo Uburusiya. Ntabwo bihana imbibi neza na Iran, ariko haciyemo ibihugu nka bingahe, ariko unyuze no mu gihugu kiri mu majyaruguru yaho cyitwa Azerbaijan, ari n'abo abaturage b'Abarusiya baciye ku mupaka. Ubona ko mu by'ukuri wagera aho ngaho. Abarusiya rero bagera muri 300 bafashe urugendo barigendera berekeza iwabo, hamwe n'abaportugais, harimo abafinlandais cyangwa se abafinnish people abo mu gihugu cya Finland, harimo abanyafilipine, abafilipinois nabo bagiye bagenda rero berekeza mu bihugu by'iwabo, ariko benshi baciye kuri uwo mupaka n'ubundi uhana urubibi n'igihugu cya Iran, ari wo mupaka wa Azerbaijan na Iran. Hari amagambo rero akomeye cyane ngira ngo mvugeho
yaranze uyu munsi. Ni interuro zivuga ngo n'amagambo yavuzwe na Colonel Reza Sayad. Reza Sayad ni umuvugizi w'igisirikare cy'ingabo za Iran, akaba yavuze ngo Isirayeli ntizongera guturwa. Uyu ni spokesperson cyangwa se umuvugizi wa Iran's Armed Forces. Ni ukuvuga ngo umuvugizi w'igisirikare cya Iran yagize ati muhunge abanya-Isirayeli, muhunge aho muri, turashaka kwihorera kuko mwaraduteye, turashaka kwihorera. Icyo dukoze tuburiye abaturage b'igihugu cya Isirayeli, muhunge muve muri ayo mazu, muve muri iyo miturirwa kandi mwegera ibikorwa bya gisirikare. Yavuze mu magambo mu cyongereza navuga ngo yavuze ngo leave occupied lands, upcoming days they will not be habitable for you in the future. Ngo mugende muhunge kuko mu minsi igiye kuza ubwo butaka mubuveho ntabwo buzaba ari ubutaka bwo guturwa. Komeze yigamba avuga ngo bazabuhindura ivu. Ibyo nguko na magambo yavuze, ariko arimo araburira aba baturage batuye igihugu cya Israel, avuga ko iminsi ije ni mibi cyane. Iyi minsi ije ni iminsi itari buze kuba yoroshye ku ruhande rw'abaturage b'abanya-Israel ndetse n'ubutaka bwa Israel muri rusange. Iyo ni nka special warning yabahaga, ariko nanone ndavuga amagambo nanone yaje kungwamo n'umwe mu bahuze ari abakomando bakomeye cyane mu gisirikare cya IRGC, iki gisirikare giharanira impinduramatwara mu gihugu cya Iran. Ni igisirikare gikomeye cyane, twavuga nka special wing ikomeye cyane iharanira impinduramatwara mu gihugu cya Iran, isa nawe itandukanye n'igisirikare cy'igihugu. Ni igisirikare gikarishye, gicunga ibyerekeranye n'ubutasi, gicunga ibyerekeranye n'ibikorwa by'ibitwaro bya kirimbuzi, gishinzwe no kugenzura ya mitwe nanone igiye ikorana n'igihugu cya Iran, ariyo za Hamas, za Hezbollah, Abahuti n'indi mitwe igiye itandukanye. Hanyuma ariko na Israel ifite umutwe ikorana nawo, si n'umwe gusa ukomeye cyane, ndawugarukaho mu kiganiro gitaha. Usanga muze kugikurikira, usanga kenshi na kenshi ariko bavuga bati igihugu cya Iran gishyigikiye imitwe y'iterabwoba, igihugu runaka gishyigikiye imitwe y'iterabwoba. Hanyuma se igihugu cya Israel cyo nta mitwe y'iterabwoba gishyigikiye? Hari umutwe ukomeye cyane ndibuze kuvuga mu kiganiro gikurikiraho, nawo byamaze kugaragara kuri muragenda ugira n'uruhare rukomeye cyane mu buryo butaziguye muri iyi ntambara ya Israel na Iran. Turaza kugarukaho n'uruhare rwawo mu gufasha igihugu cya Israel. Ni umutwe nawo witwara gisirikare ufite abarimo bakomoka muri Palestine, emerging baturuka muri Gaza. Hanyuma tugarutse kuri aya magambo rero yavuzwe na Colonel Reza Sayad, aho yavugaga ngo Israel will not be habitable again, ngo ntabwo izongera guturwa. N'ayo magambo yo kwigamba, ariko birumvikana bitewe n'ibitero barimo baragenda bagira, ashobora kubivuga gutyo ariko yizera nuko ngoko bimeze. Yari warning yaherezaga abaturage. Reka ngaruke ku yandi magambo nyine yavuzwe na former IRGC commander bamwita Mohsen Reze. Uyu Mohsen Reze yahoze ari umukomando ukomeye cyane mu gisirikare cya IRGC hara mu gihugu cya Iran. Yavuze amagambo akomeye, yavuze ngo Iran so far used older generation weapons. No kuvuga ngo ubu ngubu mu by'ukuri Iran ibitero irimo irakora ni ibitero byerekeranye n'intwaro ziri old fashioned. Nuko ngo ni intwaro za generation ya kera, ni ibitwaro twakoze muri za 79, muri za 80, muri za 90, ariko noneho ntabwo turasohora izo bita new generation weapons. Ntabwo turasohora intwaro ziremereye za generation nshya, nuko intwaro zikarishye noneho ko murimo murabona introduction yo gusuhuza abanya-Israel. Ibigiye kuza noneho bizaba ari ibintu bimeze biti, ati mubyitege, isi yose muzabibonesha amaso yanyu. Yavuze ati mu by'ukuri hagiye kuza faze yindi igiye kuza, muhunge mw'abanya-Israel mwe. Turababuriye, ntabwo dushaka kwica no gukomeretsa abaturage ba Israel, turashaka izo ngabo zanyu ziyise IDF, Israel Defense Force. Turashaka guhangana nabo ba Mossad. Uyu munsi bamanitse babiri muri ba bandi bafashe mu kiganiro gishize nababwiye, barimo barafata igisirikare abatasi ba Mossad benshi muri za
za Iran batangiye kugenda bashyiraho iyo coordination itandukanye. Urugero rw'amageneration y'intwaro nshyashya Iran ifite tuzaruvugaho mu biganiro byacu bitaha, ariko inyinshi ni zipima, ni misile zipima toni imwe n'ibiro 500 bashobora kurekura mu gihe kigiye kuza. Mu by'ukuri birakomeye. Amwe mu maradiyo muri Israel yavuze ati Iran twamaze kuyivumbura, ifite ibitwaro byinshi cyane, bakoresheje ngo thousands, ni ukuvuga ngo ibihumbi n'ibihumbi by'amamisire nibyo ifite. N'amagambo arimo araturuka mu gihugu cya Israel, ariko n'abanya-Iran barabyigamba bati dufite generation nshyashya, ntabwo turayibasogongezaho. Hari imyigaragambyo hagati aho ngaho ikomeje kuba mu gihugu cy'Ubufaransa no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye ishyigikiye abanya-Iran. Kubera iki barimo barabashyigikira? Byose turaza kugenda tugarukaho mu biganiro byacu bitaha. Ariko uyu munsi Iran yibasiye ibikorwa bitandukanye by'igihugu cya Israel, nubwo igihugu cya Israel nacyo kibasiye Minisiteri mpuzamahanga nabwo ishinzwe des affaires étrangères yo muri Iran. Iran nayo irarasa, yakomeje kurekura amawaves menshi mu gihugu cya Israel, muri iyo mijyi ifashe ku nyanja, cyane cyane Haifa, Hadera, Tel Aviv, Ashdod, Ashkelon ndetse na Eilat. Ni imijyi yo bita ngo 6 major port city. Ibyo kuko ibyiriwe uyu munsi bavuga bati Israel ntizongera guturwa ukundi. Mukomeze musengere abaturage b'inzirakarengane barimo baragwa aha hantu. Byatangiye uyu mugabo witwa Prime Minister Netanyahu Benjamin avuga ati tugiye guhonda Iran, ariko birangiye Iran ikomeje kubahindukirana. Mu biganiro byabanje nababwiye impamvu Iran iri gukomeza gutera, isibye iminsi nk'itatu idatera, bayishwanyaguza bahindura umuyonga. Amerika yakintervena noneho ku rwego rudasanzwe, birumvikana kuko ni nayo biri kurwana n'abanga bifatanyije na Israel n'inkunga ibibohereza, nubwo biba ari uburyo buziguye no kuba ko ni uburyo butagaragara. Y'ibyo nguko reka tuze kugaruka mu biganiro by'ubutaha. Icyo nagusaba ni iki: kora subscribe cyangwa se ukore like. Uko urebye video ku ikifungura, kanda kuri kariya kantu ka like, biradufasha cyane. Shyiraho like yawe, ukande kuri like, subscribe, ukoreshe ya uhereze n'abandi kugira ngo tugende turushaho kumenya. Turimo turasesengura mu rwego rwa politike, tuzaza tunareba ibyerekeye n'iyobokamana bivugwaho iki, babivugaho iki, ese bihagaze gute muri rusange, ubuhanuzi bubivugaho iki. Turacyari ku rwego rwa politike. Reka tugaruke mu kanya. Kora subscribe, ukande like.